N'imyaka irageze rwose yo kuvuga ngo nshaka umugabo. Mana, ngiye Ugize ngo iki? ku musozi, ni ukureba n'amahwana yanjombye. Ngiye gusenga Uwite umpe umugabo, kuko mu rugo barandembeje rwose. Ese aha hantu ariko mba ubwo ndi kumwe n'Uwiteka ntacyo naba. Ndapfukama kuko Uwiteka niho aranyumva rwose. Uwiteka Mana yanjye nizere, uri Imana. Nta mugore mbonyera, nimba ari umukobwa, niba ari umugore, kiriya ndakica, ndakica, ngiye kugihanura pe, ndaguhirika sha. Buretse nze ngende Na ruriya rugabo ubu ntirugiye guhohotera uriya mudamu, ariko buretse umurimo Imana yaduhamagariye ni ugutabara abantu. Ndaje ndebe ko namutabara. Uwiteka we, ni wowe niringiye, ni wowe ushobora byose. Niyo mpamvu nzanye umubabaro wanjye kugira ngo uze untabare. Ni wowe papa, uri umuvandimwe. Cya mwigize abantu uzi ko tutakubonye. We genda, umva, haguruka tugende. Iri shyamba ririmo abambuzi, ariko Imana yavuze ko itazabura kurengera Yewe Imana intore. Nibagenda ndayishima aha. Umva we, wowe. Arancitse pe. Ba bantu koko ni abanyamagini aho baramvunaguye ni ukuri, ariko nanjye ngiye gukizwa aho kugira ngo nzabakubiteho umutwe ndinde nabaguhungu ndi kubirukanka inyuma njya kubatega. Mwagarutse kuko mukansengera.